kiri kwizihiza ubuzima bwe, ubuzima bw'intore, ubuzima bw'umuhanzi Ivan Buravan warayituvuyemo. Dufite umwe injyana nyinshi wakoranye nawe, wabanaga nawe, wararanaga amajoro nawe, n'umuhanga ndetse nawe ni inkingi ya muzika, ni producer mwiza muri uru ruganda. Turi kumwe na Bobo, Bobo, Bobo Pro. Ikaze bro. Ikaze cyane. Kandi pole sana. Ya merci. Pole sana kubwo kubura umuvandimwe. Pole sana kubwo kubura inkingi. Turi hano turi kwizihiza ubuzima bwe. Uri umuntu mwabanye giye kinini, kuko yari umuntu umwanya n'uwundi igihe atabagaho atari mu muziki cyangwa ataririmba aho yabaga yicaye, ariko by'umwihariko uri inyuma ya produise Ivan Buravan. Mwahuye ryari for the first time? Ivan amumenye muri 2012 hari indirimbo ya y'ubukwe bwa Grand Frere we, nari ngiye yaje muri korali nakoreraga muri icyo gihe aza ari umudirigeant. So nyuma yaho nza kumukorera n'indirimbo ya mariage ya Grand Frere we, ubwo azi nka family bumvishije afite impano baranyegera, aza ari kumwe na Grand Frere we turaganira, bansaba ko twakorana tugatera imbere. So turaganira nibwo twatangiye icyo gihe, rero dukora gahoro gahoro. Ariko ikintu cya danje namubonye icyo gihe bwa mbere mubona aza no gukora iyo ndirimbo, namubonaga discipline idasanzwe, afite kuba hafite guceceka, afite gutekereza, akavuga bikeya, akarikira Grand Frere wakavuga ubona ko adashaka kuvuga cyane. So aho niho hantu ha mbere namumenye, rero nuko byatangiye. Nuko byatangiye. Ivan Buravan wabonye akura, niki kintu cy'umwihariko uretse kuba warumubonyemo impano, niki kintu cy'umwihariko wabonaga wabonye mu rugendo rwa Buravan kugeza ubu, nkawe nk'umuntu detector wumva ukora n'umuziki, yasi niki kintu, niki kintu kidasanzwe? Buravan afitemo ubumuntu muri we, afitemo ubupfura, yujuje discipline ikenewe ku muhanzi. Ni umuntu uzi ibyo ashaka, ntabwo umuyoboro wo kubishatse cyangwa ibimuyobora abona, azi gupanga ibintu bye ku gihe. Ndetse no mu minsi ya nyuma aho duherukanira, hari indi ndirimbo nshyashya nyuma ya Big Time yasohotse twari turi gukora, hari ahantu tujya duhagarara iyo twarushye muri studio, tugahagarara hanze tugafata ku muyaga turaganira. Kumbe icyo gihe ajya kuza muri studio nari ndi kumwe na producer Rush ivazazanye n'abandi bashuti be muri studio, ariko harimo akantu bari kuganira batumvikanyeho, ari kubabwira Imana ukuntu ayumva Imana. Yes. Arambwira ati Bob ngiye ngo ndi kubwira abantu bantu Imana ntago babyumva, nabahereye kare tukiri mu rugo, ngiye kubikwereka ukuntu jyewe ndi kuyumva muri iki. Ko mbere yashushanyije ku gapapuro ukuntu Imana imeze, we ukuntu ayumva. Ukiraho ubwo yarafite n'impano yo gushushanya cyangwa yabishushanyije ibivamo uko wabyumva? Nta nubwo wabyumva, ntabwo wabyuko byaranatugwe, n'impamvu nabo ngabo byarabagoye gusa bisobanuye, nibwo hari ikintu numvishe. Arambwira ati umva twaganiraga ku muntu, iherezo ry'umuntu ukuntu ritangira n'ukuntu rirangira, tuvuga ibikorwa dukora, turi kuganira ku muziki we, dushaka kumubwira duhindure, urumva amaharama ide muganiraho muri gukora indirimbo, mushaka kumukonveka bitewe namwe n'ibyo mwumva byakora, ariko afite ibintu byashaka, ubona ko hari ibyo yateye umugongo, hari ibintu, hari ideze ashaka gukora. Haramaze n'igihe ambwira ngo nzatwara Grammy, ngiye umuziki nkora wanjye, nzi ko abantu muravuga ngo nahinduye, ariko hari ibintu numva nshaka gukora, kandi ibyo bintu nibyo bizatuma ntwara Grammy, kandi nintayitwara izatwarwa n'undi muntu.
So icyo gihe rero niho twaheraga turi ku tuvuga ibyo bintu ahita azanambwira ati nahereka rimbwira n'aba bantu imana uko nikora reka mbereke uko imana nyibona tuhagaza aho ngaranzanira urupapuro arambwira ati iyi space ubona nashushanyije ni nk'imana ututuntu turimo tutudomo ni twebwe turi mu mana imana iri muri twebwe atubwira ngo kandi iyi space turi kubona iki kirere niho tujya ngo nanjye ninjayo ngo nzaba ndi kumwe namwe hano ngo nkuko Yesu yavuze ko azaba ari kumwe natwe arabimbwira ariko byaheraye nyine ku kiganiro nari maze iminsi Take your heart niko bimeze turi kumwe na Bobo Pro yabanye nawe igihe kinini cyane gira ngo muramuzi mwe musanzwe mwumva imiziki itangira na Jingo Bobo Pro benshi nago mwari mu muzi turi kumwe ntago biba byoroshye kandi ni mitima yacu ntago biba byoroshye of course yes nari maze iminsi numva ibintu bimeze nk'urupfu nari numvaga ari jewe ntabwo nanubwo nari ivatara narwara nta nikibazo rwose tunakora namahita ariko gye numvaga mfite ikintu kimeze nk'urupfu muri jye numva ntekereza ku bintu by'urupfu so na izo byaza nkabiganiriza abantu nkavuga itangira ry'umuntu riba rimeze gute ese kuki tutarabaho hari hameze gute ese nyuma y'ubu buzima hazaba hasa gute nabibaza ifa nabimubaza akansobanurira ibyo ngibyo niho yahisambwira ibyo bintu arambwira ngo ninagenda nzaba ndaha ngo inshuti zawe zose zagiye ko twaraziganiraga ni nyinshi zagiye arambwira ati zose ziba ziri kutubona ziri hano ndabizi ko iva ari kumwe nahatwe aba ari kutwumva ibyo namwigiyeho ni byinshi cyane yes Bob ni byinshi wavuga kandi imba mutima birimo biracyari bibisi of course niko bimeze hanyuma numuntu nakurikiranaga cyane impano ye yara yankoragaho cyane album twaje iyo wayirebaga wabonaga ari iyindi level n'indi ntambwe iri album niki ubihuje na album ya nyuma koze araruhutse arigendeye iri album niki ushobora kuyivugaho mwishusho yawe ibintu nayivugaho n'inyigisho nize okay urumva rukuno twe dukora umuziki w'ibintu twumva nubundi dusanzwe twumva cyangwa twireferaho ako ivano ara creating mu creator creating ibintu bye afite ibintu yiyumvamo wenda kubisobanura aracyashakisha kuntu abimenye niyo mpamvu wabonaga no muri no minsi yari gukora ubushakashatsi ku mateka kujya mu nyambo iki amenye ukuntu ashobora kubihuza n'ibigezweho kandi bikundwe n'abantu iva twafashe tujya gukora iri album twafashe tuwa tujya ku kibuye turi gukora indirimbo iyi ndirimbo antagari ingi ni yindi hitwa gute hari niba ari gusakara hari twaje of course iyi ndirimbo irimo ibintu by'imiriro myinshi byinitse reka twumve ya iyi ndirimbo ayizana yarambwiye ati ndashaka ukore bino bintu nkajya numva ntabwo mbyumva ndamubwira okay nuru ayishuwa ko biri buze kuba hite ambwiye ati ya genda ishuwa ndamubwira ambwiye ati bobu ndi gucreating ibintu numva nyine kubisobanura biri kugorana niko twatangiye dukora ino ndirimbo tutabyumva kimwe birangira mfungutse amaso sanga rukuntu ushobora kuvanga umuco na style zigezweho okay hari ibintu byinshi twari tukiga nawe yarakiga ku bintu kugira ngo abihuze ariko ikintu cyadanje nigiyemo nuko yambwiye ko umuntu adashobora gutwara Grammy akora ibintu bisa n'iby'abandi akora ibintu bisa n'iby'abandi arambwiye ati jyewe nda creating ibintu niba bikiri bitoya ariko bizakura nintasoroma imbuto zabyo niyo naba naragiye hari undi muntu uzazisoroma
cyangwa nawe agakora nk'ibi ngibi naramaze gufungura amaso ko bishoboka yari afite ubwo bushake nibwo bushakashatsi yakoraga ya ni ryo somo cyane namwigiyeho asante sana hanyuma mu minsi ya nyuma tubwiye minsi ya nyuma aza muri studio ashushanya kiri abadusobanuriye afatwa mu minsi ya nyuma mwari kumwe cyangwa wabyumvishe gutyo igihe yatangiraga se bavuze ko abaharanira inyungu ze itangazo ryagiye hanze ku munsi w'ejo ninjoro nuko yabanaga na kanseri y'urwagashya hari mwabibonaga cyangwa se yafashwe denku ni ibintu iby'Imana ni ibiza ukuntu umuntu agomba kurangira yego nta gitungura na kiba kirimo Imana ni ibibizi yego gusa kuri iva hari byo umuntu abagenda akeka kubera ko ni iriya ndwara ni ndwara utapfa kumenya kuyifite yego hari igihe ubabaruka kugira ngo ni nk'igifu yajyaga babaruka akavanga igifu kiri kumbabaza so no mu minsi wonaga ko atakaza ibiro bimubwiraga si kuri kunanuka cyane ngunjya ndwara igifu kwera ko ntabwo yarabizi nyine ko ayifite so kugeza naho nyine banatangaje ko babuze indwara nuko nyine nawe ntabwo nta muntu numwe aruzi ko arwaye iyo ndwara ariko icyo gihe genzi ko yajyaga byirutwa dusinya igifu abyumva okay tukajyaho ni igifu cyano kudakunda kurya iza ko na yabikundaga cyane ya gusa naje kumenya ko hari ukuntu umuntu ashobora kurwara indwara mu mubiri it's better ko umuntu yajya akurikirana imibiri akamenya uko byifashe gusa nyine ntabwo ari twe tujera imibiri yacu n'Imana no gusenga cyane hari umuntu mwiza tu yaramwana mwiza byatari yeah ubaha hari ibintu bitatu yanyigishije kenshi je mpura n'abahanzi benshi yarambiye ngo ari giye yazaga gusanga wenda turi kuvuga ku ndirimbo y'umuntu tukavuga wenda n'ibibazo biyitera bituma wenda atakoze ibyo byiza byane n'abantu twimagina tukimagina inde bintu bitari byo kugira ngo nyine dushake ikintu nyine cyatumi nibe yo ndirimbo ifite icyo kibazo dushake ikibazo aho cyabaye ivaramwe nza kumutuza kuganira arambiye ati Bob Namuga ariko se kutashye na commentaire nake. Kuko ari bijye nigeze kugira igenda na mu sana na cyane kubera ko yaratangiye guhindura injyana. Ndamubwira mbibwira ni inshuti ze. Nkabona inshuti ze ziramushyigikira ariko nge ntarabyumva. Kuko nari ntarumva ibyo ari byo. Ndanabibabwira ivarambye sasa jewe ndimo ndakreye ibintu Imana numva iri kumpa hari ibintu ndi kwiyumvamo bidasanzwe nshaka gukora. Okay. Niho rero natangiye kumureka ndavuga reka ndebe dutangiye dukora iyo ndirimbo mpita mbona ibintu bidasanzwe ndiga aza kumbwira rero abona ko dukritika arije dukritika ku ndirimbo yashishuwe itutuntu utunutu ambwira ati don't waste your time uvuga ibintu byashize cyangwa ibintu abantu waste your time either uvuga event ahubwo uzishimire kujya uhora mu bitekerezo abantu bose muzajya muganira uzayishimire kugira muganira n'abantu bitekerezo ko nari mwaje kuntu ibintu byose abatari interese yabyo ngo uraza wakumva bavuze nk'ibintu ugahita wigendera acecetse cyane hari ni gihe abantu bamwe bavuga ngo aragara aragara iriyemera okay jewe bwa mbere tugikora indirimbo ya mbere hari ukuntu yahinduye ingendo aramera gutyo no abantu bakavangwa sigaye yemera ngenda mumbaza mubaza bimeze gute arambira ati imfura zigenda ziyezemye zemye arambira ati imfura zirema arambira ati kandi iyo umugabo agiye guhiga kazana umuhigo azayemye twakoze indirimbo rero ngomba kwema afite kwihagararaho afite gukora yarafite ibitekerezo byiza byinshi wakwigiraho hari ibyo ushobora kuza ufite mind ziri negative ugahinduka kubera ko yarabiririmbye mana n'izi ndirimbo zose ni imana nanashimira Holy Beat producer
wamuhaye beat indirimbo yitwa ni Yesu abantu uzakurikira amagambo yose uzasanga hari ibintu abamininga I know gusa nyine nta ubuze igihe cyo kugenda ako jewe umunsi imperukana nawe wa nyuma nari ndi kumwe na Rush producer nizo nshutize adushushanyiriza imana aratubwira ngo nange ni ngenda nzaba ndahantu muri space sanga imana twe ngomba ndaha ndi kumwe namwe ahantu turi kubona umuntu ari kukubwira nk'ibintu nk'ibyo ramudamuruta ntabwo numvaga ibyo ari byo ariko nakurikira na Yesu abwira intumwa ze ngo ndagiye ariko simba size ngo ndi kumwe namwe ibijuru shobora kuba riraha turi kumwe twese n'aba Bob reka tugushimire merci twagasunitse amasaha ariko niko bimeze hanyuma reka nkomeze nkwihanganishe ndetse n'inzu cyangwa inzu zose yagiye akoreramo za muzika turamuherekeza kandi tuzamuherekeza neza thank you so much for coming thank you yes Ira thank you so much reka rero dukomeze kwihanganisha abakunzi b'umuziki muri rusange abakundaga Bravan ndetse n'igihugu kuko igihugu kibuze umunyempano ukomeye ariko nanone nkuko twakomeje kubivuga injyana irasigara arimutse kandi tuzagoma tunezererwa twishima tubyina umuzigo umuzingo w'ibihangano Ivan Bravan adusigiye yarakoze kandi ngo nuko umugabo arakora arimuka reka rero nkomeze nanone nihanganishe dukomeze twihanganishe team ya The Jam ndetse na team ya RBA muri rusange umuryango mugari wa RBA dukomeze twihanganishe umuryango inshuti z'umuryango inshuti za Ivan Bravan thank you so much we love you